ambulans, kapat kodora kalın. Umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kuri iki poto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine aza kuvuga ku muvuduko yari ifite guhita yibirira umumotari niyo twavuga ko wabiteye umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika nta wakomeretse cyangwa se nta wita umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kuri iki poto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine aza kuvuga ku muvuduko yari ifite guhita yibirira umumotari niyo twavuga ko wabiteye umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika nta wakomeretse cyangwa se nta wita umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kuri iki poto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine aza kuvuga ku muvuduko yari ifite guhita yibirira umumotari niyo twavuga ko wabiteye umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika nta wakomeretse cyangwa se nta wita Hayır, o
ambulance kuko tumugera kare. Seguria emoze barwo. Umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kugura ikipoto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine agaha umuvuduko umuvuduko yari ifite guhita yibirinda. Umumotari niyo twavuga ko wabiteye? Umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika. Nta wakomeretse cyangwa se nta witabye? Umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kugura ikipoto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine agaha umuvuduko yari ifite guhita yibirinda. Umumotari niyo twavuga ko wabiteye? Umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika. Nta wakomeretse cyangwa se nta witabye? Umumotari yaragiye gukata agiye kumukwepa kubera umuvuduko yari ariho ahita kugura ikipoto yari iri ku ruhande niko imodoka nyine agaha umuvuduko yari ifite guhita yibirinda. Umumotari niyo twavuga ko wabiteye? Umumotari nyine yakwepye umumotari ahita kubitika. Nta wakomeretse cyangwa se nta witabye? Ambulance, seguria.
ya emosi var mı? Nta wakomeretse cyangwa se ntawitabye.